Hello, niba utari arya imboga zitetse gutya, imboga z'uruvange zitandukanye, warahombye. Uyu munsi ariko ngiye kukwereka uko waziteka ukaryoherwa cyane. Muri kubona ukuntu ari imboga zisa neza cyane, harimo choufleur n'ibihumyo, harimo n'ibitunguru ndetse na poivre. Tugiye gutangira hano. Rero mfite choufleur zitari nyinshi, namaze kuzitunganya, kuzikata ndetse no kuzironga. Hanyuma rero icyo tugiye gukurikizaho, tugiye kuziteka. Ushobora kuzitogosa mu mazi cyangwa se ukaziteka ku mwuka nk'uku nguku ngiye kuziteka. Aha ngaha nkunda kuziteka ku mwuka iyo ngiye gukora gutegura recette imeze gutya. Hanyuma noneho narangiza nkazishyiramo hano hejuru nkapfundikira, ariko mbere yo kugira ngo nzipfundikire nzitekana n'akunyu gake hejuru, nyanyagizaho akunyu. Hanyuma noneho narangiza nkapfundikira, nkategereza choufleur zanjye zikaza gushya, kandi nkirinda kuzihisha cyane. Nawe nuzajya uziteka ku mwuka, wenda ugiye gutegura ifunguro nk'iri ngiri, uzajye wirinda guhisha choufleur cyane kugira ngo zitaza gutakaza intungamubiri zirimo. Ikindi, ibiryo byose ugiye guteka ku mwuka ujye wirinda gushyiramo amazi menshi ku buryo yaza gukora kuri aka gasorori nyine kaba kari gateretsemo ibyo ugiye guteka ku mwuka. Ushyiramo amazi make atari buze kugera aho ibiryo byawe bigarukira kugira ngo bitaza kubira, amazi akaza kwivanga n'ibyo biryo ugasanga ntaho bitaniye no kubitogosa. Mu gihe dutegereje ko choufleur zacu zishya, hano mfite ibihumyo namaze kubironga, hanyuma ngiye kubikata. Urabikata mu buryo wumva ushaka, ngiye kubikata muri ubu buryo byose ndagenda mbikata gutya. Ikindi, ushobora gukoresha ubwoko bw'ibihumyo waba ufite, ntabwo ari ngombwa ngo ukoreshe bino bihumyo bya button. Ibihumyo byose waba ufite wabikoresha hano. Ako nyine njye nabonye buno bwoko bw'ibihumyo bugaragara neza mu biryo ugiye guteka. Iyo ari nk'imvange zitandukanye z'imboga ugiye gutegura, ugashyiramo bino bihumyo uba ubona bigaragaramo neza kurusha ubundi bwoko bw'ibihumyo. Niko njye nabibonye. Hanyuma rero choufleur zacu zahiye, tugiye kuzikuraho hano. Noneho dutangire duteke n'izindi mboga. Hano ngiye gushyira amavuta make ku ipanu n'ibiyiko bibiri. Hanyuma noneho nindangiza hano ngiye gushyiramo tungurusumu. Hano ndabanzamo udutungurusumu, nkunda uburyo ibiryo bihumura cyane iyo wabanje tungurusumu mu biryo. Ishaka gufata tungurusumu mu buryo wenda bujyanye no kuzifata nk'imiti, kwa kundi njya mbabwira ko ibiryo turya ari imiti. Ushobora kuza kongeramo izindi nyuma, ariko ntuzibanze gutya mu mavuta zose. Ukabanzamo duke mu mavuta kugira ngo uze kugira ibiryo bihumura cyane cyangwa se bifite uburyohe butandukanye. Hanyuma noneho ukaza kugira izo usigaza, ukaza kuzishyiramo nyuma. Noneho duhite dushyiramo bya bihumyo byacu, duteke ku muriro utari mwinshi cyane, tubivange gutya. Iyo ukimara gushyiramo ibihumyo, amavuta yose ujya kubona ukabona arakamye, ibihumyo bihita biza bikayanywa. Hanyuma noneho ukagira ngo wenda nta mavuta arimo, ariko nyuma uko bigenda bishya ya mavuta agenda yongera akagaruka. Hano rero ngiye gutekana n'ubundi n'umunyu. Hanyuma noneho nindangiza mpfundikire nshyire ku muriro uringaniye kugeza igihe ibihumyo byanjye biri buze guhira. Hano ndaza kubiteka bishye kugira ngo nyuma yo kugira ikindi kintu, mbere yo kugira ikindi kintu nshyiramo, ndabanza ndeke ibihumyo byanjye bibanze bishye. Tugiye rero gupfundikira, hanyuma noneho tube dutegura izindi mboga ku ruhande zindi turi buze gukoreshamo hano. Tugiye gukata ibitunguru. Ibitunguru byanjye biraza kuba ari byinshi kandi biraza kuba bikase mu buryo busa naho ari binini. Ntabwo ndi bubikatemo dutoya, muri kubona ukuntu ndi kubikata. Nabwo iyo bikase gutya biba bigaragaramo neza cyane, kandi urabiteka bigashya nta kibazo biba bifite.
kubikata gutya, hanyuma noneho tuze kubishyiramo hariya muri bya bihumyo byacu nibimara gushya. Okay, noneho dupfundure turebe ibihumyo byacu. Muri kubona ko uko byagiye bigenda bisa naho biri gushya, ya mavuta yaje kongera garukamo. Muri kubona ko amavuta n'ubundi yongeye akagarukamo, ariko cyagiye tukibishyiramo amavuta yisabura. Tugiye guhita dushyiramo bya bitunguru tuvange, hanyuma none ahangaha ushobora kuba ufite izindi mboga ushaka gukoresha, ushaka nko gushyiramo karoti, ushaka nko gushyiramo n'izindi mboga nka poivro, ushobora wenda kubishyiriramo rimwe. Ariko njyewe ukuntu ngiye kubigenza, ngiye gutegereza ibi bitunguru nabyo bise n'ibijya gushya, hanyuma mbone kuza kongeramo izindi mboga. Nta zindi mboga nyinshi ndi bwongeremo, ndashyiramo poivro y'icyatsi nini. Ngiye gupfundikira, hanyuma noneho nze nkate poivro y'icyatsi, hanyuma nindangiza nze kuyishyiramo hano ibitunguru byanjye bisa naho byahiye. Hano nanone ushobora gukoresha irindi bara rya poivro, nukoreshe wenda izi poivro z'icyatsi. Kimwe nuko ushobora kongeramo izindi mboga zitandukanye n'izi mboga zindi nakoresheje. Wenda aho nakoresheje choufleur ushobora kuhakoreshamo brocoli, aho nakoresheje zino poivro z'icyatsi ushobora gukoresha poivro z'umutuku cyangwa z'umuhondo. Noneho ushobora no kuza kongeramo karoti ushaka gufata imboga zitandukanye nyinshi, cyangwa se ukaza no kongeramo n'amashu. Ariko njyewe uyu munsi nakoresheje imboga zitari nyinshi, izi ngizi zirahagije, nabonye zihagije atari ngombwa ngo nkoreshe nyinshi cyane. Hanyuma tugaruke duhite dushyiramo za poivro. Impamvu njyewe nkunda gushyiramo poivro nyuma, ntabwo nkunda poivro zihiye cyane. Nkunda poivro zijya gusa n'izihiye ariko zidahiye cyane, niyo mpamvu nzishyizemo nyuma kugira ngo ntaza kuziteka zikaza gushya cyane. Noneho reka dupfundikira akanya gato ku muriro mukeya, hanyuma noneho turaza kugaruka ibiryo byacu bisa naho byose byahiye. Poivro zanjye ndaziteka nk'iminota ibiri kandi nanone ku muriro muke. Muri kubona ukuntu zisa, ntabwo zihiye pe, ntabwo zisa n'izihiye. Ugukunda poivro zihiye wazibanzamo hamwe n'ibitunguru ukazireka zigashya, hanyuma kano ni agasoy sauce, nshyizemo utuyiko tubiri twa soy sauce. Noneho ahangaha iyo umaze gushyiramo soy sauce wumva ko umunyu wawe washyizemo uhagije, wakumva udahagije ukaba wakongeramo akandi kunyu gakeya, ariko ukirinda gushyiramo umunyu mwinshi kubera ko uba wakoresheje soy sauce kandi ibirimo umunyu. Hanyuma rero kano ni aka black pepper ngiye gushyiramo gakeya. Noneho niturangiza ahangaha imboga zacu ziraba zahiye, ndahita mfata za choufleur mpite nzisukamo ahangaha, ubundi imboga zacu ziraba zatunganye. Ahangaha usukamo choufleur gutya, noneho warangiza ukavanga. Ushobora kuvanga wazimije umuriro cyangwa se ku kariro gakeya, kuko n'ubundi hano biba byahiye nta kindi kiba gisigaye. Ikindi iyo ushaka imboga zawe ko ziri buze kuba zirimo wenda indimu, ushobora kunyanyagizaho umutobe w'indimu gutya bwa nyuma ahangaha uri kuvanga, cyangwa se ukaba washyiramo akavinegre gakeya, nabwo biba biryoshye cyane. Izi mboga nk'izi iyo zirimo agatobe k'indimu cyangwa harimo akavinegre gakeya, ubaye ubikunda nabwo wabikoresha, cyangwa se ubaye ushaka kumva uko biryoha. Hanyuma rero ngizi imboga zacu ko zisa neza cyane. Mwakoze kubana nanjye, tuzasubira ubutaha. Bye bye.